Imvune ari zamukora kandi yamaze ku mutwe. Mwakira kandi ngira ngo hano amazi si icyabuze. Mu minsi yose twajyaga twumva ngo umutaramo hari ikibazo cy'amazi, ariko ntekereza ko cyakemutse, kandi ntekereza ko ibi ari ibikoresho bizadufasha. Ezekiel, Imana iguhe umugisha. Tumusangire. Nuko rwose. Yohani arakoze. Reka nanjye ntere icyumvirizo hirya. Yego. Hanyuma nkubwire ko bashimye. Urabona ko tugomba gukomeza tugahinga ubundi bwatsi bwinshi. Hano nabonye hakiri ubutaka, sibyo? Kandi n'iki ni igikoresho kijyanye no gukomeza guhinga ubwatsi, sibyo? Abibonye ni byiza kugira ngo ugite icyo nongeraho. Uriya mugabo ni mu mushimire. Amashyi menshi cyane. Uwa mbere arashimye. Abana yamwenyuye, yasetse. Ntabaretse kwishima, aba bantu bari iruhande rwawe ushobora kuba wabahaye Gukoresha ruswa. Majorité niko babyita mu ndimi z'amahanga. Aba bantu bari iruhande rwawe ushobora kuba wabahaye Umwe ruswa. nashima. Reka nimuke. Muze vayo, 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 muze vayo. Wowe ndabizi ntajya afata ruswa y'amashyi. Uyu ntajya afata ruswa rwose. Nuko twabashimiye, ibyo mwakoze ni byiza rwose, mwakoze. Yego. Abo babajije ibibazo bose bavugiye abandi, maze ubu ni ubutumwa, ugende ubashe. Uyu mugabo mwamushimira. Amashyi menshi rwose, amashyi. Ahari uyu mwana nadufashemo. Abo bahungu ntabwo ndabona abo washyize imbere bagaragara imbere yanjye bose ari ibikwerere. Niba harimo urasabira igikwere Dariyusi, nta nubwo tumuzi. Niba ari wowe Dariyusi wahinduye amazina, niba hari undi, ese niba Kugira ngo rero Papa, noneho bya bintu bivuyemo koperative, bya bintu Dariyusi. Mbonye koperative ya Dariyusi, mbona ikipe ya Dariyusi. Karame, karame. Abo bose ubona bahagurutse ni abasore, Dariyusi abarimo, ariko abo bose Ni byiza. Reka nsabe rero Dariyusi ko atambuka, ariko kubera ko ingabo zimurinze ari nyinshi, tumaze kurebera gatoya usa n'uringaniye. Bahagarare rwose. Natunguwe, Abanyakigali koko batuzaniye ikipe ya Dariyusi, ariko turabyihanganira. Data urabizi, mu nzi ho kureba kure, Dariyusi ntabwo ari we uri bunanire, eh? Rero mwese mwemerewe gukora mu biganza byanjye. Sinishyize hejuru wenda ngo ndi intungane, nambaye umubiri ucumura, ariko ndashaka gukora mu biganza na biri burangire menye Dariyusi uwo ari we. Papa, eh? Mukoremo rwose, ariko ntabwo rwose sinzi, eh? Ubuse koko bana yanjye, utu tuntu mudukuremo, wenda turabasha kureba ku isura tubimenye. Numvisemo ibiganza bisa nkaho bifite imbavu zituzuye. Ntabwo ndabimenya neza nk'uko byanditse mu itangiriro koko. Amashyi menshi, ngira ngo mutangiye gusa n'ababimenya. Ndabona abantu mureba kure murimo muragenda mubimenya, None rero ikindi kizami, ikindi kigiye gutuma Darius tumumenya neza, reka nsabe abasore batari pare, batari na Darius, batari intambwe imwe ireshya gutya, bigira imbere intambwe imwe n'akaguru k'ibumoso. Yes, muhagarara aho ku murongo. Aha ngira ngo murabagera ko umwe utanda n'uyu cyangwa n'uyu, ariko murabimenye, nabonye n'uwamwenyuye rega buriya. Ah, reka rero dusabe pare waratera ebyiri, ubwo iya mbere aba aringaniye n'abo basore, indi arajya imbere yabo. Pare natera indi ntambwe imwe, pare, pare, pare natera intambwe ebyiri ajya imbere. Darius wagumye iyari. Darius aha tera indi ntambwe, hagararaho. Katusabe papa, ariko papa atangiye kumwenyuramo. Pare, reka dusabe rero Darius waratera intambwe eshanu yegera papa hondi. Natera intambwe tugeze mpaka tugezeho. Dariyusi, tambuka, tambuka rwose, ngwino, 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 tambuka, ngwino. Zuzuye eshanu, ati eshanu zuzuye. Data rero, ngira ngo nawe urimo urihera ijisho. Reka rero arakoze cyane MC n'ukuntu wabiryoheje cyane, ariko Amashyi menshi. Yohana. Uyu musaza Yohana mwamumpereye amashyira, ubwo yaje yisabira Yohana ya Mvuga ngo bamwenyure, hamwenyure uwo uwiyise pare. Ab'i Kigali. Ni ab'i Kigali. Abantu b'i Kigali baramwenyura, shebuja atamwenyuye. Maze Ezekiyeli. Karame, karame. Maze rwose. Aya bahungu ubyara abasore bazavamo abagabo karame, karame papa. Hamagarira Rosine, mubwire uti kurya umwenda wa Yohana ni nko kurya umwenda w'ingoma. Rwose reka mushiki wanjye rwose tumuhamagare. Iminsi yanze gukwimanye myinshi, umutwaro cyongwe n'uhunyayikire, ibyo ngutekereza ni byinshi, ariko kandi ni mu gihe umuhoza wanjye wandutiye benshi, wisabe umuziranenge, uwo mu mata bateze neza, mbega shenge urabura koma. Urya munsi utangirira amatage ubabaza babanaga, wibayigize yabaye myiza, niko byose bisimburana. Umuhoza wanjye wandutiye benshi, wisabe umuziranenge, uwo mu mata bateze neza, mbega shenge urabura koma. Igihe nzaba ndi kumwe nawe ni umunezero mwinshi cyane, ikiganza cyawe nguhe icyanjye, twibagirwe uyu mubabaro. Umuhoza wanjye wandutiye benshi, wisabe umuziranenge, uwo mu mata bateze neza, mbega shenge urabura koma. Ibaza byinshi ku mwana ukunda, ugasanga ari kure cyane, maze ugapima iki kirere, ugasanga utayigiheza. Umuhoza wanjye wandutiye benshi, wisabe umuziranenge, uwo mu mata bateze neza, mbega shenge Ngo ni isoko isusurutsa abayisanga, ngo naza asange Dariyusi. Amashyi menshi cyane, amashyi menshi rwose. Dariyusi, ubutumwa bwe ngira ngo mugejeje kuri Rosine, kandi ahari nizera ko yabyumvise. Ngira ngo rwose Atangiye kumwenyura rwose, urubyiruko rwiza rwiyereka ubushagaye. Aho ageze noneho nibakomeze batambuke, bakomeze batambuke. Ababyeyi barahagarara gutya, ababyeyi barahagarara gutya, maze basaba mukuru wanjye uri kumwe na Rosine we akomeze hano, akomeze hano turi. Dukomeze hano turi, maze nongere mbwire data, na muzehe Yohani ko ibyo bansabye, ko mushiki wanjye rwose yagera basi aho koze. Aha. Arakoze wa mwana wari udutaramiye. Arakoze wa mwana wari udutaramiye kugira ngo yigire imbere y'uwo Papa yakubonye.